Ikintu nshaka kukubwira. Ndashaka kunguha telefone kuko ubuzima ndaburambiwe. Urambiwe kuba? Ndambiwe kuba nta telefone mfite. Ubuze umwuka. Nshaka kuba nk'abandi. Wabuze ibiryo? Nta cyayi unywa mu gitondo? Ndakinywa. Ese uwo muti tuwuvanye? Nshaka kunguha telefone. Ni imyaka yose maze kugira nta telefone mfite, nshaka kuba nk'abandi bakobwa. We ntabwo uri undi mukobwa, uri umwana wanjye. Shaka telefone ye. Papa, njye ntabwo ngomba kuba nk'abandi. Ntabwo urya? Ndarya. Ntabwo si wize? Narize. Mu gitondo ntabwo ufata breakfast? Ndayifata. Telefone ushaka ni iki? Ubundi ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 28. Funke! Waruhinja we, ubu ngubu imyaka 28 urashaka telefone ye? Yesu! Papa, ntiwanze kwiyungurira. Ntiwanze kwiyungurira. Sawa nabi. Papa ari aranga ko mu mafaranga ya telefone kandi ngiye hariya hepfo hariya kuri kariya kabari mva ndahakuramo imodoka abantu bose bahanywera mva uretse umukobwa w'imyaka 28 adafite fone ntabwo byavamo. Andi bana ubundi njye ubu mbona naravutse. Babu araza ukuntu tubigenza Babu. Uyu mwana wanjye si mwiza. Ariko uzi igitekerezo nungutse. Oya baburetse mama mbwira uyu mwana si mwiza. Ni mwiza ndi kubibona. Babu. Ako nawe ni mwiza nuko yakuraburije nicyo kibazo. Man, umva man, umva reka mbabwire, umva man, reka mbabwire. Umuceceke nyine mbabwire man. Man, reka muceceke mbabwire. Urukobwa sinjya nduca inyuma, sinjya ndugora. Man, iyo rwarwaye gripe ngohereza ibiceri ndukorera buri kimwe cyose. Babu ibirakarira mu ibirakarira mazi uko wabuze ubwenge. Man, none ndebe. Wabuze ubwenge. Hari hepfo hari ibiro, hari ibiro. Akuze karibyo. Narakubwiye. Washaka kugura ku kiro ukareba ukuntu wakigenza. Biriya nibyo bita kutamenya wawe. Ubu uraza kumva ndi kwikubitira akantu. Oya, namwe mureke kumushuka. Nese niva y'abajiji, nese aza atishyize ku cyangwe. Wenda yari muri nkawe. Oya bebe, nareka guteranya urimo urasasa undi mwana ugatuma ashagarira mu mutwe. Ntako tuze ntangirangira. Bibaho. Njye njya nkubeshya. Njye ntabwo njyameshe niyo mpamvu ndi kuvuga ngo. Mwana urabizi ikintu ngiye gukora? Ubwo ngubwo niba unsimbuje kujya gusenga, nanjye ubwo ngubwo birarangiye ngiye kwigera mu manini. Mubwira zo uyu munsi ni weekend. N'ubundi nabonaga uri. Oya nawe mutuka ni weekend. Nakunze umukirisitu. Ariko nkubabarire iki? Ubwo wandutisha kujya gusenga ibyo bintu bibaho? Babu wakunze umusenzi. Ashanga ngagiye kujya gusenga. Mureke wandutisha kujya gusenga ukansebye mu bantu ngo ujye kujya gusenga. Noneho nanjye kubera ubusa nidushake duhite dushwana. Nawe ngiye kwizanira indaya nyivimvire numva ukuntu ibintu bimera ndebe icyo abandi bakurusha ntuza unanime rangi uyiboroke uyisibe ntuzongere kumvugisha kandi na nyoko umubwire ko nta kintu mukwe nabivuyemo. Babu ko birakariyemo babu inshinzi mani ushaka ko birakariyemo kandi kurakara byiza urumva ari abana bavura stress. Umva se wambaye inzoga ariko nyine ndaje ubwo ngubwo mu kanya riri uraje babu. Babu babu udacesheri wawe muza mukobwa mumuraka babu mumuraka ariko waje ari kugerageza kumugabanya kwitwara kigabo. Njye nahagarariye aha ngaha ndumva narambiwe kuko abantu bakora kano kazi bagowe. Ngiye gutegereza iminota 5 niba itarangira ndahita nigendera ahantu ko batazi. Wino! Bo. Uragenda se? Kunangaye? iPhone 12. Oh, ushaka gutsinda iPhone? Ubu urayikwiriye ko umuntu ushoye nk'umwumbati. Iyi ngiyo ntabwo wayemera. Kubera iki? Nshaka iPhone. Ntabwo naguha iPhone. Nubundi ndakugurira inzoga nagutegera utahe. Ikintu kimwe cyonyine unkorera ukagenda. Ino phone ntabwo yemera. Ntabwo byakunda. Yanga ubwo uzafata ya nyoko. Umva se umva nyine tugende. Ngeze ngo urayanze. Muve kuri wa mukobwa ngo ni kiriya wabonye umwana. Uraziranye? Ndikora mu zuba kigerenga. Niwo mwibutse. Shubite se. Wow. Ako ngako gacuruza imodoka. Nishimiye kubabona. Ushaka telefone? Ushaka telefone? Mureke dukore ikirori we, mureke dukore ikirori ndabona saa yose. Party. Make the party song DJ. DJ wow. Wow. DJ make the party. Buri wese nuwe. Buri wese nuwe sheri. Mwana we. Mwatsinze ariko mwebwe. Naho gukomera, yo gukomera babu. Ngwino mubyinishe. Fone ndayigwa nugira ikibazo. Ujya muntu ufite cyane hano kirenge Ukuri kw'Imana kwakorera ngwino tuganire. Fone ndayigwa. Baby, nuhore cheers mu. Cheers. Ndaguha n'ikibanza kugira ngo nguhe telefone yonyine. Sure. iPhone uko. Ngaho mbyinira sha. Ntabwo nzi kubyina. Shabyina uko ubyumva nuko kw'Imana. Maya nyine amafaranga. Kugira ikibazo. Data yahoze ari umuntu ugaba nawe ndakugabira. iPhone twagera ku cyicaro bagukoreshereza iyawe karite yawe. Oh, twicara umbwire. Niki cyubura? Niki cyubura be? Niki cyubura? Amafaranga. Telefone bwo. Yawe yose akwemera. iPhone wayemera. Ngaho. Njyewe ntabwo nabimenyereye njya mba ndi mu rugo kubera icyombo ntabwo njya nsoma. Ujya uza. Mbega akana gasa n'amata y'ikimasa n'umutima. It was at this moment he knew. He fucked up. Urashize none. Ubaye iki? Umusirikare. Haye mite mi ba mi. Umusirikare arangije. Oh no. Baby. No. Ngo ni umusirikare usimbunda irimo amasasu. Yesu! Wakuzanye ngaho? Nawe. Uri wicaye? Ongera wicaye. Ongera se. Indaya mbaya. Turashize none. Wowe wari wicaye? It was at this moment he knew. He fucked up. Naho wowe? N'uyu nguyu ni we. Ayé mi tèmi bá mi. Subira aho wari uri. Katurya show! Indaya mbaya.